Juda muzika dore nguriya uri yitwa Junior witwa Prince baririmba mu makwe mubiri yoho barahenda nimuza batumire urumva Fakture yo mukiriyo wakumirwa ariko abahanze ikintu biri gimanishwe ko batarimba mubiri uzi kubabwira ngo ntago muri mu manure guturirimbe mutatwishye Ajya nigeze kubabwira abajama bafata ama video hari giye babwira umuryango mu rongera mu muzamure ngo aragashoti tutafashe Ubogere mu muzamure uri amurambara gashoti ariko umuntu garago twigeze tugafata bagafirima ngo buretse muhemuhagaze